akinjira ugasanga isogisi ngiririye ry'umugabo igitambaro cy'umugore cyo mu mutwe ngiki ibogisa y'umugabo hariya hafi y'igitanda munsi y'igitanda intuza wambuye umwana kabuyisasetse munsi y'igitanda ikahamara nka gatatu papa wambuye umwana mwabagabo abagabo benshi abagabo bora ariko mwabagabo we nimumubite nimumbwire nabi data we abagabo benshi batinya amazi koga noneho bari buvuge ngo nibasiye abagabo sinabibasiye ariko hari abagabo benshi nzi batinya amazi akoga hana amaboko no mu kwaha no mu maso n'amaguru agakunja ipana cyo agakunja ipantaro ubundi akoga ibirenge Yesu umwami mureke mbabwire nta muntu n'umwe isuka itabereye uzi ko hari abagabo bamara gatatu batari borosa kandi abagabo bati borosa iyo muvuganye gutya ngo wa mukavugana umwuko itumenya ngo uyu mugabo ari muri ba bagabo batajya bi borosa ese reka njya nkubaze ko mubwira abagore ngo ntibaganduka kuki wumva ko umugore yakugandukira mu buriri udakaraba nawe udafite freshe yemwa barindiriye uwiteka nimwihangane nubwo bigoye nubwo bikomeye ntimubivemo hahirwa upapiriye mu mwami yemwa barindiriye uwiteka nimwihangane nubwo bigoye nubwo bikomeye ntimubivemo hahirwa upapiriye mu mwami turasiganirwa kwigira mu ijoro aho twateguriwe gakondo amakamba yacu yamaze gutakwa ibyicaro byacu byarateguwe turasiganirwa kwigira mu ijoro aho twateguriwe gakondo amakamba yacu yamaze gutakwa ibyicaro byacu byarateguwe haleluya shamba tangije umwaka neza mbaririmbira mureke mbabwire sinzi kuririmba ariko nkunda abaririmbyi hakunda n'indirimbo zabo ubu nuko yananiye iyo mbishobora hanyuma nkagira gute nkayikomeza namwe mwari kumva ukuntu bimeze ariko nimufateho ako gatoya ngo yemwe abarindiriye uwiteka ngo nimwihangane nubwo bigoye ngo nimukomere ntimubivemo kuko gahunda yo kujya mu ijuru gizite irakomeje amakamba arimo gutakwa ibyicaro birimo birategurwa raturumva atari nziza hanyuma kandi iyo ndirimbo ikavuga ngo iki mu bitero byaho biri inyuma biravuga ngo nimuhumure kuko turazwi kandi ngo urufatiro rw'Uwiteka rwanditseho ko Uwiteka azi abantu ubwo najya ngumva suze muri iyo ndirimbo kandi iyo ndirimbo ibashimishe ni indirimbo ya korali Loyi y'iwacu mu Nyakabanda n'abaroyi bose ubwo nyine mbese mbasuhuza mu izina rya Yesu Kristo amen ndabashuhuje rero cyane mu izina rya Yesu nuko najya nkoratana n'abaririmbire mu minsi mike nzajya nababyinira twibyinire duhimbaza Imana yacu haleluya haleluya nuko ntabizi nyine ariko iyi Imana ikwiye kuririmbirwa ikwiye kubyinirwa ikwiye amaturo ikwiye amashimwe haleluya hari igihe nzahamagara umuntu uzi kubyina hari abantu bazi kubyina ngo uzi kurinda Mana we uzi kurinda Mana we uzi kurinda waraturi uzi kurinda warakoze uzi kurinda Yesu we uzi kurinda haleluya ese ubu ntiwanezezwa nuko nkubise uyu mudiho uribuka mu bitaro ukuntu nari ndimo kureba narebye ariko data wa twese yangiriye neza rero uyu mwaka ashaka gutangira neza
abakunzi bajya ndabashuhuje yambi yambi abakunzi ba mumasharilene ofisha ndabashuhuje aho muri hose ndabakunda cyane aka kanya ndashaka ko tuganira ku kiganiro kitwa menya nibi ni cya kiganiro cy'abubatse kitwa menya nibi twagiye tukivugaho hagenda mbura n'umwanya ariko abantu bakakinyishyuza nifuje ko muri uyu mwaka tukivugurura tukakomeza gutanga inyigisho twunganirana mu kiganiro kitwa menya nibi iyo umuntu akubwiye ngo menya nibi ni uko hari ibindi ubuzi ibyo uzi bifite umumaro ariko n'ibyo utazi bifite iki umumaro hari ibyo ushobora kumbwira mu rugo hari ntazi nanjye hari ibyo nakubwira ibyo rero nakubwira niba ngiye kukubwira uyu munsi ndashaka tuganire ku isuku yo mu rugo kuba Kristo ese ko ku isuku igira umumaro ese isuku ku bantu basenga irakenewe cyangwa naho wagira umwanda ntacyo byakubuza umukwigira ubugi wifitiye ubugingo buzima ugiye gusenga ukatura mbabare gutukana mbabare gusambanye mbabare gusomana imana imbabarira amagambo menshi mbabare kwica umurimo wayo imana inyeze intunganya ese nibyo bifite umumaro gusa nicyo shaka ko tuganira isuku yo mu rugo mu bubatsi kandi ndavuga isuku y'umugabo vuga n'isuku y'umugore kuko umugore si ukwiye kugira isuku wenyine nubwo uruhare runini ari urwe nta nubwo umugabo ari ukwiye kugira isuku wenyine wenda w'ikimureba ni ugutanga iki ni ugukora isuku kandi agatanga n'ibikoresho by'isuku mu kiganiro kitwa menya nibi twagiye dufite ibintu byinshi tuganiraho ntabwo twakirangije turakomeje kuko ibintu abagore bakwiye kumenya mu ngo zabo ni byinshi n'ibintu abagabo bakwiye kumenya mu ngo zabo nabo ni byinshi ariko muri aka kanya reka mbabaze reka tuganire isuku mu rugo rw'abakirisitu irakenewe isuku ni ngombwa ndashaka kuvuga ngo yego rwose isuku ni ngombwa ndetse irakenewe ese isuku umuntu ugira umwanda ashobora kurimbuka arimbuwe n'umwanda we umuntu ugira umwanda ashobora kurimbo karimbuwe n'umwanda we bitewe n'uko umwanda we harabo wabangamiye ni nayo mpamvu rero dushobora kwita ku isuku kandi niyo mpamvu dukwiye kuyivugaho mureke mbabwire isuku byonyine ni ijambo rivugitse neza kandi ry'ururimi twumva kubumva ikinyarwanda isuku ubundi ibintu byose bibi ni byo kwa satani ibintu bibi by'imyanda ni byo mu badayimoni no kwa satani uzareba hano aba bapfumu bapfumagurira aho hantu wumva ni ibintu bibi byose bino bintu byumvikana ko umwanda ari uwo kwa satani kandi isuku isuku imana irayikunda kuko nayo irasukuye n'ahantu iba harasukuye sinshaka rero ko tuzita ku masengesho cyane cyangwa tukita ku isuku yo ku mutima cyane tukavuga yuko isuku yo ku mubiri cyangwa yo mu rugo nta kintu imaze isuku yo mu rugo irakimaze ishobora no kuturimbuza umwanda ushobora kuturimbuza mu gihe umwanda wacu ufite abo wabangamiye cyane ku mwanda nta muntu utabangamirwa n'umwanda aha turaganira iki nk'abagabo babarokore cyangwa abagore nk'aba babarokore hari ibintu tugenda twitaho tukumva ni iby'ingenzi ibindi tukabireka ariko mu kiganiro kitwa menya nibi nzababwira ibintu mutitaho kandi mukwiye kwitaho kubera iki umugore ashobora kuzinduka akavuga tejo dufite amasengesho ya korali n'urugero ati dufite amasengesho ya korali ubwenge bwe n'ibitekerezo bye bikazindukira muri hehe muri korali ariko nubwo ubwenge bwe n'ibitekerezo biri muri korali mu murimo w'Imana amina igihe atabaza ati amasengesho ya korali ari butangire saa tatu ubwo atangira saa tatu ngo yihe gahunda avuga ati ubwejo ari amasengesho ya korali ndabyukira amasaha ntajyaga mbyukiraho nimba najyaga nibyukira saa moya uyu munsi ndabyuka saa kumi n'imwe
kugira ngo saa tatu zigere nageze muri korali nuko iyi minota ndabamaze koza ibyombo iyi minota ndabamaze gufura utwenda tw'umwana cyangwa imyenda y'umugabo iyi minota ndaba namaze gukoropa iyi minota ndaba natunganyije mu cyumba cy'abana no mu cyumba cyanjye iyi minota ndaba nakoze isuku muri dushe no muri toilette no mu gikoni akamenya ngo agomba kujya gukorera Imana ajya muri korali ariko n'isuku yo mu rugo yayirangije ibi bintu mbabwira si byo nihimbira ni impugura Imana yashyizemo kandi bintegeka kuko nanjye nabikoraga mu ntambara zo kuba ntarifite umukozi mu rugamba rw'uko nari umukene amazi nkoresha arayo mvoma wowe wagize Imana iwaho hafite amarobine wagize n'amahirwe ufite umukozi na udafite umukozi ntumugaye nta bumuga ufite ufite amaguru abiri n'amaboko abiri wowe wagize Imana ufite amahirwe ariko isukika kunanira hari ibintu rero bibi nkomye z'amasengesho hari ibintu dusiga tutakemuye mu rugo twajya no gukorera Imana ikaduhama zero repetition yawe ukayandikaho ikirayi amasengesho yo kwiyiriza ubusika yashyiraho ikizeru ayo wagiyemo mu giteranika ngo murakore nta gushobora gukangisha Imana ngo wayikoreye kandi ibintu byo mu rugo wasize bidatunganyije ntabwo bishoboka nigeze mbabwira ubushize nigeze mbabwira ukuntu najyaga mbyuka saa kumi za ninjoro cyangwa saa cyenda nkacana gatadowa na buji nacanaga gatadowa muri ibyo bihe nkacana na buji kugira ngo aho ndi gukorera habone nkaritema nkoza ibyombo nkafura mu gicuku hazinduka bukajya gucya nana doze nakoreye udufaranga kuko ninjye wari umugabo nkaba n'umugerekana bayo umugabo kera afite n'umugabo yo muvuga ngo umugabo yaranaye twaratandukanye kera uko mujye muvuga inkuru muzasubiramo wowe Imana ikubajije ukuntu urugo rwanjye rwasenyutse nta makuru ufite njye w'urugo rwanjye rwasenyutse rutarasenyuka ubu ushobora kuvuga ngo simbana n'umugabo ariko burya tunabana ntitwabanaga hari amakuru se ubufite vuga ngo mwihuta kuvuga reka twikomereze rata rikumva nkazinduka kubera iki narinzi ko nihacya njya kuvoma amabido menshi narinzi ko nihacya ngomba kudoda imyenda kugira ngo mbone amafaranga yo guhaha narinzi ko nihacya ngomba guteka nkakora ibintu byose hanyuma nkagira imirimo mbanza muri ayo masaha hatabona ku buryo nimba hari abantu bakoreye Imana neza kandi bazindutse nkayikorera mu gihe kandi mbyarumva mfite umwana mu nda cyangwa mu mugongo ufite uduhinja indahekana kandi nanakubitwa ku manywa na ninjoro ariko ari korali hayigeramo kuri gahunda ivuga butumwa nkabwiriza kuri gahunda kujya kubwiriza nkagenda ariko ibintu byose byo mu rugo namaze kubirangiza kandi ibyo byose nabikoraga meze nk'umuntu wikoreye urugo njyenyine ndi umugabo nkaba n'umugore niyo mpamvu kubikwigisha ndi fiyeri yabyo kuko ndi kukubwira ibintu nzi bishoboka ntuvuge ngo ndi umukene ntasabone ngira nanjye ntayo nagiraga ntuvuge ngo nta bushobozi ifite nanjye ntabwo nari mfite ariko gukora isuku no kwita ku rugo ntabwo bigombera amafaranga n'ubukire bigombera ubwitange no mu mutwe naho rero nari ntanze urugero kubaririmbye umuntu akumva ko azakangisha Imana ngo yayikoreye ariko asiga adakoreye abana be ngo yakoreye Imana asize adakoreye urugo rwe ugomba gukorera Imana ugakorera n'urugo rwawe kugira ngo hatazagira abana cyangwa umugabo binubira ko iyo mana ya hari filime twakinnye ndi gukina nibera mu nsengero hanyuma abana banjye babwira umugabo wanjye ngo Imana izagusubiza inkwano zawe ngo kuko yagukubisaga papu ijyana mama ya jambo rirakomeye buri uyu mugabo yaravuze ati umugore naramukoye ariko buri munsi ankangisha Imana ntabwo Imana ibishaka ko kuba inzitizi mu rugo ahubwo Imana ntibishaka kuba igibazo ibishaka kuza ari igisubizo abana bawe bishimire ko mama asenga umugabo yishimire ko umugore we asenga kuko hari umusaruro n'imbuto bibabona mu gusenga wa mwana rero mama we yabyutse atamutekeye cyangwa wa mwana mama we yabyutse atabanje kumuha kayi hari kayi ubika mu mwana ku buryo umara icyumweru utari mu rugo ukagenda ntagushyireho urubanza wazanataha ntagushyireho urubanza kuko ya minsi ufite ya masaha ufite ya masegonda ufite uri kumwe n'umwana ushobora kumuha kayi azamutunga mu kwezi ukamwereka urukundo ukamufata neza
ukamuha umwanya ukamubwira amagambo meza kugira ngo ya magambo mama namubura azasigare afite yayandi ariko dufite abagore bibera mu nsengero bakumva ko ibyo mu rugo bitabareba ibyo mu rugo birakureba n'ukuri kose nudatunganya ibyo mu rugo ngo mwijuru babone ko wabitunganyije n'ijuru ntago zaribona ntago bishoboka ntago ushobora gukorera Imana ngo bikunde utakoreye ibyo rugo rwawe niyo mpamvu mbere yuko wirukira muri korale banzu rebe tuvugisha ukuri banzu rebe urebe ko ngiye muri korale muri saro harasa gute muri saro harasa gute ese ko ngiye muri korale icyumba cy'abana bararamo kimeze gute uzi kugira ngo umurokore abyukire mu rusengero icyumba cy'abana ibikapu biteye hejuru ibikweto bijagaraye ibyenda umunuko inkari ahi n'ibyenda bitameshe ibiri munsi y'igitanda ibiri munsi y'umusego icyo ni icyumba cy'abana uzi kujya ngo umugore yifate ngo ajye mu rusengero mu gikoneho atekera ibishishwa by'ibitoki iby'inyanya amakara y'icenga amakara y'amazimanyo amakara agize gute ibisafuriya byatetsemo kawunga ibyo batetsemo igikoma byose nuhinjira bane ngo wa birakanuye ntabwo bishoboka aho ni mu gikoni tujye muri toilette ujya muri toilette umwanda w'abana mu nguni ibitagangurirwa haraboze haranuka ntaheruka umweyo ntaheruka rakrete iwe sirasa nabi wa mushyitsi uri bwinjiremo agafata ko bazura ubwo se arabagufata iyo mvugisha ese wa mugabo uri buyirebe akababara umutima wa mwana uri bujye mu myanda oya tuvugisha ukuri isuku uyu munsi ndashaka tuvuge ku isuku nufata inzira wenda ubu uyoboye ngo ya nari nakererewe ngiye kwita ku murimo w'Imana ntago bishoboka nimba ushaka kudakererwa ujye ubyuka na saa munani z'ijoro kandi aho kugira ngo uzinduke usige ibyo mu rugo bipfuye kerererwa ariko usige ibyo mu rugo bitunganyije ese ubundi ukerererwa kuki wazindutse wazindutse ugakorera iby'urugo ukazinduka ugakora n'umurimo w'Imana kandi byose kuri gahunda ko bishoboka ku buryo umuntu yinjira muri saro agasanganirwa n'iki umuntu yinjira muri saro agasanganirwa n'inkari zo mu byumba by'abana umuntu yinjira mu gipangu iwawe mu rugo asanganirwa n'iminuko yo muri dushe no muri toilette atajya hoga minuko yo muri dushe ikubitane na bya bintu byo mu gikoni cya gisafuriya kimaze iminsi itatu hanyuma bihite bihura na twa tuntu umujya mwinika mu tudobo hanyuma na byabyaha iby'abana mwibase hanyuma ngo urajya kuzura umwuka ngo Imana yahembye umukozi mbere y'uko uba umukozi mu rusengero genda uba umukozi mu rugo rwawe aho ngaho tuvuye se mu byumba by'abana se mu nzu jya kumuharura usange ibyatsi byaraharenze ujye mu rugo usange hari akavuyo hari désordre noneho sha jya mu cyumba araramo madamu amaze amashuka maraho icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri kandi afite umwana w'uruhinja amashuka atajya ahindurwa kandi muri mari harimo andi mashuka amaze ugende munsi y'umusego siko hari abantu reka mbabwire nushaka kurwanya umwanda wo munsi y'igitanda ntukagire icyo habika nanga abantu babika ibintu munsi y'igitanda we kereka kubura ukugira munsi y'igitanda iyo habitse ibintu reka nkubwire iyo ubitse ibintu munsi y'igitanda bituma utita ku isuku yaho kandi kugira ngo ubike ibintu munsi y'igitanda uzite ku isuku yaho biravuna ariko biranashoboka bigusaba kujya utundura urukoropo wongera gusesekayo uzi ko hari igihe ujya mu cyumba cy'umuntu uhita ujya gusaka icyawe ibi navuze muhita mwirukira mu nzu zanyu bamwe uzi ko hari igihe ujya mu cyumba cy'umuntu wakinjira ugasanga isogisi ngiririye ry'umugabo igitambaro cy'umugore cyo mu mutwe ngiki ibogisa y'umugabo hariya hafi y'igitanda yaba badata we munsi y'umusego igitambaro cyo mu mutwe cyo wakuyemo ninjoro munsi y'igitanda intuza wambuye umwana kabuyisesetse munsi y'igitanda ikahamara nka gatatu papa wambuye umwana
ugasanga munsi y'igitanda harimo imyanda mana nyagasani utujerekani twamenetse inkweto batacyambara kamambiri zidahuye ibikweto umugabo yambaraga kera ikama inkweto z'umugore ntushingeho ziwe atacyambara ukibaza ngo mbese nimbizi inkweto utazambara uzibikira iki munsi y'igitanda wazijugunya muri pubeli kundi nta kindi kintu gikwiye kuba munsi ya matera n'iki kibaho usibye isaso y'igitanda ku buryo umuntu reka mbabwire nimba hari ikintu cyiza kibaho n'isuku iyo wicaye ahantu hasukuye ukarira ahantu hasukuye ukaryama ahantu hasukuye ugasohoka ukabona wowe harasukuye uba wumva bisawa kandi ibyo bintu sibye abakire gusa n'umukene ashobora gukora isuku bikamukundira inzu nabagamo yitwa niyo match hari umugore twigeze duhura arambwira ngo ese uracyagira isuku nk'iya kera ubwo se naba narabaye muri niyo mace ahantu ndarana n'amasafuriya n'amajerekani ubu ngubu ijerekani n'isafuriya bikaba bifite aho bibikwa ubu nibwo nagira umwanda ngo uracyazi gukuba amasafuriya nka kera reka mbabwire uzi kugira ngo usange mu rugo rw'abantu bazima amasafuriya yabo yabaye umukara ufite abajajabye nawe ubwaho urahari sitiruwaya waraguze ni gute utekera mu isafuriya y'umukara mu kirisitu wajye uyikuba noneho hari abantu bazi ko mu gikoni nta muntu ujya uhakorera isuku umwanda wo mu ngo umuntu ushobora kwinika imyenda iminsi itatu kugeza ubwo umuntu yinjira mu nzu akumva imyenda yatumutse ntabwo bishoboka isuku igira umumaro wenda iyi suku ntabwo turi buyirangirizeho hano kuko ndavuga ku isuku y'umugore mvuge isuku yo mu nzu muri rusange mvuge isuku yo kubana nzavuga n'isuku yo ku mugabo ariko muzi ko hari n'akazi kadakorwa neza kubera umwanda ariko mwari muzi ko n'ibiryo byose umuntu agiye kubirya hari ibiryo ureba yewewe bikakuryohera utarabirya kubera iki ukuntu bisa isuku ni ngombwa kandi isuku iri mu bintu bya mbere abakristo mukwiye kwitaho kuko Imana yacu ikunda isuku uzi kugira ngo umwana wawe yambare umupira awumarane iminsi itatu umwana yambaraga akabutura akamarane iminsi itatu usanga inzara z'umwana wawe zarabaye umukara usanga umwana ungana kuriya yarazanye imvuvu mu mutwe imyenda yo gukorana niyo kurimbana byose ubivanga hamwe ibikweto byambarwa n'ibitacyambarwa byose birunze hamwe hari mu minuko gusa ibintu binuka uri umukirisitu usenga buri munsi tugomba kugira isuku hatwe rero twigirira imisatsi ya natirere uzi ko hari umuntu ugira umwanda umusatsi ukagenda ugafatana umva mbabwire umusatsi ukagenda ugafatana ku buryo no kunyuzamo igisokozo bimugora ese reka nze nkubaze nimba uri umugore kunyuza igisokozo mu mutwe wawe bikaba bigoranye ubwo umugabo iyo ari guhimbaza Imana yaguwe neza wiyakojejemo intoki ze bigenda gute muri uwo mutwe ni ibintu bigenda bimufata mu mutwe wajya ngo nibitagangurirwa kubera iyo misatsi ye ntabwo subizi ko abagabo bakunda mu mutwe ntabwo uzi ko bikundira mu mutwe abagabo nyine barahakunda mu mutwe kandi iyo bahakunze se si mu mitwe yabo nyine ugafata igitambaro ukagitegeraho umutwe utigeze uwusokoza ngo usigemo n'amavuta hari umuntu wigeze ambaza ngo kuki umusatsi wawe utangaho ibintu byinshi kandi ari natirere jyewe umusatsi wanjye ngomba ni natirere ndetse nkunda gushyiramo igitambaro ariko ngomba kuwukorera isuku ku buryo igitambaro naho cyamvamo kikagwa ndi mu bantu ntagira ipfunwe umunsi umwe nagiye gushaka pasiporo niho namenye ko abantu bagira umwanda mu mutwe bafite ibibazo umunsi umwe nagiye gushaka pasiporo yegenda nteze ibitambaro ndavuga inti abasilamu se bo ko bifotoza bateze ibitambaro ntibabemerera nanjye baranyemerera urusaku
maze ndagenda bagiye kumfotora batikuramo igitambaro mama shenge sinari najyanye igisokozo sinari mfite ikintu na kimwe batikuramo igitambaro tugufotora ibaze umuntu nkanje DC iyo mvuga ngo nzagaruka kubera urutwe rwanje rurimo ibintu ajya ngo nibitagangurirwa nahise ngikuramo kuko mu mutwe wanjye ntago shobora gutega igitambaro ntahakoreye isuku ngaho ubu tugeze ku isuku yo ku mibiri yacu nk'abagore nk'abagabo biriya bintu mubona ari byose ntabwo Imana ibikunda Imana ni isirimo ikunda isuku umugore agafata igitambaro agatega mu kuwa mbere agatega kuwa kabiri agatega kuwa gatatu akagera kuwa kane ataragikuramo atazi gufura mu mutwe atazi gusokoza koko mbabarira umbwiza ukuri ibyo soko kuremerera umugabo wawe ndebera n'ukuri ubwo se urumva uwo mugabo atarago ibaze iyo gikuyemo mu buriri mugiye kuryama nibyo narindi kubabwira ugakuramo ikibi igitambaro wajya ngo nimbagara n'urubingo byahuriye mu mutwe yashyiramo intoki agira ngo yishime yari kugira gutya si uburenganzira bwe se ibintu ibisatsi bikamufata yakoreka nkubwire ubundi ibyo ngibyo afazari wanadefiriza kuko ubundi se biba bimaze iki hari ukuntu nati rero yifata ukayigurira amavuta ugashaka agakanta ukayitunganye kaba nziza ukagira umusatsi mwiza kandi witaho mu gitondo na nimugoroba wajya kuryama hari ukuntu unyuzamo kamukushi kamukushi ku bafite umusatsi ukomeye ukagakushumurana n'amavuta warangiza ugashyiramo agafire ku buryo nimugirana n'ibihe byiza mwiryamiye akora mu musatsi wakumva nta bintu biri gutangira intoki ze bimeze nk'ibitagangurirwa imbagara n'urubingo mu mutwe burankubita we cyane mu nkubita sibyo ngaho ugiye kuryama ngo biborosa mu gitondo akasakumira nese hari itegeko ryo kwiborosa mu gitondo ribaho ariko ibaze umuntu ugira imibare yo kwiborosa mu gitondo gusa kandi uzi ko na ninjoro hari ibintu bishobora gutuma ugomba kurara wiborosheje kandi si abafite abagabo gusa ariko noneho by'umwihariko bafite abagabo wiriwe n'icyuka icyuka cyo mu kaga icyo mu murenge iki byose aho wagiye ukata ibyo wariye akanwa uza akanwa ukuntu kagira umwanda hanyuma ugiye mu buriri uraryamye utibrosheje ubwo se umugabo naza kwibariza ibyera naza kwibariza ibye akishakira kabizu umva umunuko wo mu kanwa ngewe binukira kubi ntago uricarana n'umugore abagabo se turabagera bo muzajya mubagurira kugira ngo bakarabe yesu mwami uzi kugira ngo uzicarane n'umuntu wumva umuhumuro w'umuntu utiburosheje uba wumva wenda kuruka uba wumva wenda kuruka ibaze rero noneho arakubwiye ati mpereza ndashaka kabizu uwo munuko yahera he uramuhanira iki uzi kugira ngo umuntu aguhe ibiryo byiza bishyire ku isahani itogeje ariko ibiryo byiza bigomba no gushyirwa ku isahani igize gute yogeje abandi bo ngo iyo bakoze icyano ngo boga mu gitondo ni gute umuntu w'umugore amara umunsi wose atoze ubundi umugore aba akwiye koga kabiri ariko kubera stress n'umwanya mukeya wenda abantu babamo ugomba koga rimwe ariko koga kabiri nyine icyo ntavuze ntumvemo hari ahantu hatatu njya mvuga ibice bikwiye kwitabwaho by'intangarugero mu kanwa sibyo nzajya mpatunga urutoki nimuntesha umutwe hari ibice ku mugore by'ingenzi bikwiye kwitabwaho mu mutwe h'umugore umusatsi mu kanwa mu kwaha mana ya mwijuru we ni mu nkubita imana izamfasha tubakubite natwe tubishyure mbega ukuntu ntangiye umwaka imana nayo yampaye akazi turi kumva mu mutwe
mukanwa mu mutwe ubwo ni ugutunganya umusatsi ubundi nta musatsi ukomera ubaho njye nagiraga umusatsi ukomeye uteye ubwoba ubundi umusatsi mu gitondo kimara kubyuka uwusigamo amavuta nimba ari naturelle hari amavuta ya naturelle ukawusigamo amavuta ukawusokoza unamukushe washyiramo agatambaro wagomira hukirwa mu kazi kawe washyiramo agafire simbizi hanyuma nimugoroba ugiye kuryama ukongera ukawubyutsa n'agasokozo uhita uba woroshye kandi uba ari umusatsi mwiza udateye ikibazo hanyuma na nimugoroba ukongera ugasigamo amavuta hanyuma ukazashaka umwanya nko mu cyumweru ukongera ukagafura mu kakabindika iyo natirere ntabwo igikomeza gukomera kuko nanjye niko nateguye umusatsi wanjye kagira umusatsi mwiza mukanwa ugiye kuryama ubugomba kwiborosa yakwaka takwaka nyine ariko ubugomba kwiborosa rega naho atakwaka ariko karyama ni ruhande rwo humura nibura ko ryo ntangira kugona uri gusohora umwuka ataza gufunga amazuru cyangwa akareba hirya ngo kitamunukira yego ikindi nyine hahandi najyaga nigisha abagore hagira gutya nti bugeta bamenye icyo mvuze ubwo ni amarenga rero ugakora isuku nyine yego hari n'isabune yaho kugira ngo ibintu bimere neza zajye kwibaza abacuruza mpamahoro cyane ukarara ufite isuku ukisiga amavuta ukishyiraho fresheri ubundi nuko tugeze ku isuku y'abagabo mwabagabo abagabo benshi bati abagabo bara ariko mwabagabo we nimumubite nimumbwire nabi data we abagabo benshi batinya amazi koga nano bari buvuge ngo nibasiye abagabo sinabibasiye ariko hari abagabo benshi nzi batinya amazi koga hana amaboko no mukwaha no mu maso n'amaguru agakunje ipana cyo agakunje ipana ubundi akoga ibirenge Yesu mwami mureke mbabwire nta muntu no mwisuka itabereye uzi ko hari abagabo bamara gatatu batari borosa kandi abagabo bati borosa iyo muvuganye gutya ngo wa mukavugana umwuko itumenya ngo uyu mugabo ari muri babagabo batajya bi borosa ese reka njye nkubaze ko mubwira abagore ngo ntibaganduka kuki wumva ko umugore yakugandukira mu buriri udakaraba nawe udafite fresher isuku rero nayo ku bagabo igize gute irakenewe cyo kuvuga ngo woze mu gitondo nimugoroba ntiwongera koga se ko namwe muzi kubangama uzu umugabo ugira umwanduzi mu kwaha kwe uko umugabo gora kubangamira afite umwanda ni nako umugabo nawe ubangamira umugore ufite umwanda uzi icyuya cy'abagabo mugabo utakarabye ukirirwa iyo ngiyo aha ngaho kagira ngo ni yantuza ni ibigorira misatsi y'ibigori gasanga aha ngaha wabuze urwembe cyangwa wabuze iki namwe mukeneye mugomba kugira isuku ukaba utazi kwiborosa ngaho urebe hamwe wiriwe ukata uri gushakisha amafaranga ibyuya byo mu karo ari ibyuya byo mu karo aho wirirwa unyura hose uratashye uragiye mu buriri uraryamye ibaza urwo rwuka ariko ahubwo bavuga ngo abagore barihangana noneho byagera ku bagabo banywa akayoga inzoga n'itabi yo byahuriye mu kanwa ni tuwarete inzoga n'itabi mu kanwa k'umuntu utiburosheje ye baba data abagore barakowe imana ibarengere ugomba nawe kugira isuku ugakaraba mu gitondo ugiye ku kazi na nimugoroba utashye mbere y'uko bagira icyo baguha ujye ubanza ukarabe mbere y'uko bagusukira icyayi mbere y'uko baguha utubuto ujye ubanza bakujyanira amazi ujye gukaraba kandi nukaraba uniburose ugire isuku mu ngingo zawe zose hanyuma mwishime bona umugore asa neza umugabo asa neza abana basa neza
muri salon hasa neza, mu cyumba hasa neza, muri toilette hasa neza, inzu yose isa neza, n'imitima ibisa neza mwese muri shima mukagubwa neza. Rero isuku ni iki? Ni ingenzi. Rero mwabagabo mwe turabashishikariza namwe kugira isuku. Ntabwo isuku ari y'abagore gusa, ntabwo isuku ari y'abamama gusa, namwe mukwiye kugira isuku. Hanyuma ndumva twasubirikira ahangaha ku kintu bita isuku, tuzayikomeza. Tuzayikomeza kuko isuku ni ahantu henshi. Tuzayikomeza, tuzareba ukuntu hari ibintu abantu baha agaciro cyane. Urebe ukuntu hari umugore uzi gukubita ikigudi mu mutwe, azi kujya gushyirishaho inzara ze amabara ameze gute, ariko akaba atazi gukora isuku ye yo muri salo. Tuzareba ukuntu umugore amenya ukuntu umusatsi wajemo repuse, akajya kuzikuzamo kongera bakamusokoreza, ariko atazi gukoropa munsi y'igitanda. Tuzasanga biteye agahinda. Tuzareba ukuntu umugore azi gusiga iminwa, ariko atazi guhindura amashuka umugabo waryamaho. Biba bibabaje cyane. Tuzareba n'umugabo wishyuza umugore isuku atazi guhaha, atazi kugura ibikoresho by'isuku hehe mu rugo. Hari umugabo wumva yatanga umuceri agatanga ibirayi, ariko ntumwaka ya omo. Hari utuntu duhumuza muri salo, hari utuntu utera mu cyumba, hari utuntu ushyira muri toilette, hari imiti y'isuku, hari amasabune y'isuku, hari ibintu byinshi bizana isuku. Nawe mugabo ushaka ko bakora isuku ariko ntutanga amafaranga ngo bashake ibikoresho by'isuku, urumva ko ari ikibazo. Rero tuzagenda tubiganiraho. Nkubwira ngo uwabona ubwiza ufite ku mubiri akakubona mu muhanda wikozeho, ntiyajya kureba mu cyumba uraramo. Uwabona ukuntu uzi kwisiga fondote, ntiyakinjira iwawe mu gipangu ngo arebe uko hasa. Ntiyareba muri dusha aho wogera, ntiyareba aho wiborosera, ntiyabona aho utekera, aho ukarabira. Ndakurahiye, isuku yo ku mubiri ukaba uri igisosi, uri igitomati kabisa, ntitugakabye. Ukwiye no kuyigira no mu bundi buzima bugire gute busanzwe, ukusa ku mubiri akaba ari nako iwawe hasa. Imana rero nibafashe. Ikiganiro cyitwa Menya Nibi cyo mububatse nahankirangirije ndagishoje, tuzagisubukura ubutaha tugende tuvuga n'ibindi bitandukanye. Tuzareba no ku isuku y'abana b'abakobwa, tuzabireba ukuntu abana b'abakobwa nabo bakwiye kugira isuku, bakamenya no kumenya guteka, bakamenya uko bakwiye gushyira fresheri iwabo, kuko nabo bazi izo bishyiraho. Imana nibaha umugisha. Rero abakunzi ba Mama Charlene official, uko mwagiye mukurikirana iki kiganiro, Imana y'amahoro nibaha umugisha kubyumva no kubikurikiza. Imana ibaha umugisha. Amen.